Kaza neza muri Germany bacari uyu munsi murabona mute n'abantu b'abadage turabona muri abadage ahantu hose munsi murabona mute kugira ngo uyu munsi yewe nta ntagiye mu bintu byinshi cyane nk'uko ureba hano bahabona icyo bisobanura ki Germany bisobanuye Germany the winner none se wizeye gutsinda Mexico abakomana hejuru y'ibyondo haba hari ibuye turayitsinda muvandi twe kujya kure mudufitiye iki muri Germany Germany duce noneho twe turarenze nk'urugero mugenzi wanjye na mama akaza kugira ngo hano urabona iyi nzoga hari ahantu wayibona muri iki gihugu cy'u Rwanda ni inzoga soma neza urebe soma niba ahita ataha tuha nta bindi hari nta yindi nta bundi bwoko komana tugira amoko menshi mbere ni ngiyi nta n'ubundi bwoko niba ahita prisoner ibi ni icyo kunywa nkwere icyo kurya rero noneho gihari abantu bose mutambukire kwishima welcome turi tayari icyo kurya kirahari turabereka